Wa mukozi noneho yaje muri ino karitsiye ryarira. Se aka kazi yagafatishije ute? Reka nze mubaze numve uko bimeze. Njye se uranzi? Umva se shu waje nkakubwira nza ngo mufite amakuru ashyushye wakora ko ndabona n'ikirere kimeze nabi mpite nitahira numva ntagira ngo ntabikubwiye banguka nyine. Shu bimeze bite? Amakuru none se wari kugira ute? Umva nushaka kubyihorera nyine umva nkubwire. Numva nabuze ahantu mpera. Umva se nyine nkubwire, ndumva nabuze naho nguhera. Yego. Wari uzi yuko Nime neza. nyine umva nkubwire, sorry, uzi ko mvuye gusohokana na chéri? Yego. Wa muhungu, ibuka umutipe cyagiye duhura twagiye gusohokera kuri ka kabari nyako kwa Bosco? Iyo tuvuye gusohokana dusigaye dukundana. Kuva ryari se? Eh, cyagiye umufata nabi nyine nyine nagiye mwaka nimero. Njyewe chéri wanjye nyine ni uko byagenze. Yarankotoje. Eh? Ese kari Ndakomeje agahungu? hano. Wowe ubundi ibintu burimo ni ibiki? Gusa wowe ngushaho ibintu byiro zawe ntabwo uzi ukuntu urimo kuzikina, nawe wakinuwe urabanza ukuremo. Ariko ndakoramo iki nanjye ko byanze utuntu twose watumaga? Ibyo ntabwo wabinzana Imifuka na fone Uzi ko wayima. nsigaye Ariko numva uzabase. gatushe mani akira, ariko uze kukanywera mani nubwo utuntu twose utumaga. Akanyweramo agatsinda. Ariko ikibazo ntabwo ari wa wundi, ntabwo ari wa wundi w'ubushize. Nawe uzaza uzana umuntu umwe. Ariko umuntu umwe wahora ku ruboga rumwe. Oya, byose ngewe hano inzu mba barayinsigiye nyishakamo akavuyo, uzabaze nimba atari wa wundi nakuraburiza wa kintu. Umuntu umwe se gute? Wa wundi wazanye nimba atari Ariko se- ugaruye. Reka tuvugishe ukuri, siko we wipevera icyana kimwe. Pevera icyana kimwe subize ko ni pevera kimwe. Cya kindi nakubonanye ejo bundi kandi wambwiye ko ufite chéri. Cyase kagishiki cyanjye kiriya nicyo nirira. Mushiki wawe witwaraho kuriya se? Impamvu nyine nuko mbikubaje nyine ndi kubona nakuzi. Yego, nkora hano. Najyanye nyine tumenye, nanjye nkora hano hirya nyine gatoya nyine turaturanye. Okay, ndumva nabirenze. Ngo ngwino nyine unsuhuze. Biteze. Ni byiza. Makuru. Ni meza. Bakwita nde? Banyita Ange. Okay. Wowe se? Nanjye banyita Keza nkaba nkora hano. Ni wowe ukora hano? Yego. Si ubona hari amahoro mwakabyarana? Ese hari ikibazo wari uzi hafite? Ni uko nabonaga ejo bundi haje umukozi wa mbere, icyumweru kimwe baramwirukanye, haza uwa kabiri mbona baramwirukanye, ahubwo sinzi impamvu wowe ukiri aha ngaha. Oya, ngenda bakanira. Ibyo ngibyo ntabwo babinzanaho. Wakanya nyine ndabyumva pe, ariko ubu rugo rumeze gutya ni ingumi ku yindi. Okay, ibyo ntabwo byabura nyine. Ahubwo se ntabwo rero kwambura. Kareka ibyo se urumva babikora? Reka reka. Tegereza nkuhaye iminsi 2 nawe uraba utashye. Erega uko uteruye umwana niko akunira. Ese ukoresha irihe banga kugira ngo aha hantu hakore kuko akazi ubone ko karagenda? Se ubwo urumva ukeneye kumenya ibanga? Cyane pe. Ibanga ni iri ngiri rero. Njyewe mwabuje ukuntu tubanyotobanyeho nk'abasirikare. Aravuga nkamusubiza. Ntabwo nyine ajya nshitinga. Yego Kuko se. njyewe noherejwe na kampani. Ibanga ni irihe? Mu kwezi kuranarenga. Ariko reka nyine nkubwire ibanga. Ahubwo nyine ntabwo byahira buri umwe wese. Yego se. Cyane. Kakabwa kuriya karagukunda. Kwa gaki? Kakabwa. Umva nkubwire rero, sibyo? Yego. Mu bwumvikane bwiza. Ninongera kumva ijambo ripfuye umuvugaho, Yego. ntabwo nita ngo inshuti yanjye, ndakwereka. Chéri wanjye, jya umbaza ngo boyfriend wawe, urumva? Ntushobora kuvuga ngo patron, urumva? Yego. Ubu ngubu urukundo rumeze gutya, ni ukwirwa dutemberana dusohokana, noneho mbaza ngo nayindi muyihe modoka. Yego. Bewite. Ngo nki? Ngo vewiti? Bewite. Ego mana y'isi n'ijuru. Surira muhungu buriya kariya kabwa nabonye. Yaba So gakundiye iki? Uriya muhungu ni umwana mwiza. Reka Noneho njye nyuma yo mba kuba mbona umwana nanjyana mwiza, pe. urumva, Mba mbona nanjyana. nyuma yo kuba umwana mwiza, Yego. havuyeho iby'uko dukundanye, tumeranye neza, afite amafaranga. Amafaranga ko mbona asa adasa nayo. Afite imitungo. Ndabona adasa nayo. Ndakubwiye ngo nzafata ibyanjye n'ibyo nitubihuza abaherwe. Wese urayafite? Inde? Wowe ufite Uzi amafaranga? ko se nari ndi nakoraga ubusa. Numvaga ko uhamba imbwa wenda. Yego, nahambaga imbwa. Mushiki wanjye nyine. Mwana, ujya upfusha nyine mu kanya agiye kwita ngwiramo. Man, ibintu nawe byawe ntabwo byavamo. Heza. Kintu. Heza man, heza. Aya ntabwo heza man, ako kavuyo k'abantu uzanira Umva mu nyine. nzu y'abandi. Ako gafone njye ukamegura wamaze kugutamo Ntabwo ibiceri byo nakunda kunywera. kanywera nanakuraburiza abakintu. Hoya, ndagutamo ibiceri ubone kukampereza guroba. Ibiceri bingahe se kutanambwira? Waranyibagiwe. Ntarakwibagiwe. Wowe reka tubikore gutyo, no twumvikanye. Njye njeneya namurabuye, ambwiye ko arimo kuza. Wowe reba ahantu uba ucikiye, ubundi namubwiye ko inzu ari iyanjye, mpa agafunguzo rero turavugana nyine garuka. Azabaze amufungura, ariko ibyo ni imikino akora kankureka cara mu gikari. Reka tubifate gutyo gusa kandi igende, ndabona imvura igiye kugwa, urumva? Warese isi ikakunyagira n'undi umugabo akaza kugucyura. Oya sha, ahantu nsize, urumva? Babwiye. Ndabona haranasirimutse aha. Ndabona nsa nti. Cyakoze wa mugabo wawe n'injyana. Musabye gakeya ni uko atari we yakunze, umva. Bye, sawa rero. Igihe cya mbere cyo mabuja wanjye tubanyeho nk'abasirikare, ntabwo wajya nshitinga, ubwo nyine amategeko ye ntabwo nayagenderaho. Yego se. Amategeko yose ubwo nayagenderaho gute? Ikibi ni uko boss yaba ahari. Ariko niyo boss yaba ahari, njye boss wanjye nyine nta kibazo, ubwo mabuja uri hariya. Ndamuzi arega. Ni Ndamuzi. isasu. Yego. Ni amakuru ufite, ariko ubwo nyine ntabwo ngomba kugendera ku itegeko rye gute? Ndigendeyeho ntabwo naba ndi Ariko hano. wanarigenda kuko arakwishyura. Arakwishyura. Kereka niyo niba yoherejwe na kampani, ntabwo yagiye kunturagura aho abonye hose mu muhanda. Ubwo rero ntabwo yanshitinga. Ubwo urahirwa nyine tu. Naribi Anje we, ngaho ma nomero zawe, naribi zanone ko nguha izanjye, njyewe phone iri mu nzu. Ari tuzajya tukumenyekana ntazi. Okay. Keza, igihe wakoropeye ntabwo urasoza hano hantu. Iyo nshinzi se muri kumwe noneho ni iya hehe? Ninjye muri kwita inshinzi? Utari inshinzi uri iki? Njye ntabwo ndi inshinzi, ahubwo njye ni umukozi ukora hano hirya, njye ntabwo ndi inshinzi. Ndimo ndikubaza ndeka utanyumva. Ese ntabwo uri kumureba? Kutansubiza. Nyine ni umu Umaze umunsi umwe nta n'ukwezi uramura hano, utangiye gukominikana n'abakozi ba hano hanze. Abakozi se urabona uyu Urabona ari iki? Urabona Ese ni navuze ngo va hano, ucishwa hano vuba, tambuka.